tugaha agaciro imbaraga Imana yakoresheje igirira neza buri wese ahari mu bihugu bitandukanye no muri iki gihugu cy'u Rwanda. Yego. Kwanza abantu umuntu yicare ahita yibuka bari mu masaka abatawe mu migezi bakavamo abo bagiye bakata amajosi ntahwane bakaba bariho nabandi mu buryo butandukanye bagiye banyura mu bibazo bikomeye bibasigire gutekereza ku Mana. Nari maze iminsi mbwira Imana nta hantu hicara intebe ni hano nakabati yebabawe narabiremye ini mu gihe utarampagara derobe se nzapfumura inzu y'abandi nzajya fata imyenda nyishyire mu gitunga. Umugore araza yicara muri saro arangije ati sintinda aterura meza bitanu ukabyarawe nyishakoje nibwo Imana yari itangiye kunyereka inyinya akuramo ibanda ari ry'amafaranga iz'umutuku ibaze 500,000 we kubiha mama Charlene wo muri icyo gihe bona rabicigatiye sinibutse ko n'Imana yabimbwe ejo ndabyibutse nyuma arambwira ngo aya mafaranga uzaguramo ibi niba aya mafaranga ugurema ibi n'ibi bimwe nirwaga mvuga inti Imana hano hakeneye iki nawe nkabona niko abigenjeje ugira ngo nabipanze turi kumwe umugore so kukubeshya nahise mbwira Imana ni wambabariye akihuta nkayabara Yes, mutwemerere dutangire tubasuhuza tubahereze ikaze kuri Kwizera Yesu TV ni chaîne y'ivugabutumwa itugezaho ibiganiro bitandukanye itugezaho ijambo ry'Imana itugezaho ibintu byinshi babigiye bifite aho bihuriye nyine na Gikristo kuko urumva n'izina ryayo no Kwizera Yesu TV reka dutangire dusuhuza Silas Dr. Reverend Silas Kanyabigega wagize icyo gitekerezo maze agashyiraho imironko y'ivugabutumwa yaba radio on line nayo yitwa Kwizera Yesu TV ndetse na ishene yivuga butumwa byose reka tumubwire ngo natagwisari ntabwo azabura kubona umusaruro wivuga butumwa akola all of the world cyangwa mwisi yose kuko afitisha karyo kwagura ubwami bw'Imana reka rero nakireho mama Charlene kugira ngo tubashe kuganira mama Charlene mwaramutse neza kandi muraho mwaramutse cyane Yesu nashimwe cyane ahimbaza amakuru amakuru turashima Imana wawe tuguha ikaze kuri Kwizera Yesu TV akoze cyane. Yes, kuvuga ngo wibwira abantu badukurikiye uretse ko ngewe nabivuga ngo ni mukesha Imana Emerita uzwi ku izina rya mama Charlene niwe tugiye kubana mu kiganiro tugiye kugira kitari buze kuba kirekire cyane ariko kandi kiraba kirimo inama n'impanuro ndetse n'ibindi bintu byinshi cyane kuko arajya agenda dusubiza ibibazo tugenda tumubaza. Reka rero ntangire n'ikibazo cya mbere ariko ubundi mama Charlene iyo imfatiro zisenyutse ubundi umukristo akwiye gukora iki ni urugero ibyo wari wiringiye waruhanze hamaso bikuweho ubundi umuntu abasabwa gukora iki mu gihe ibyo ya atakibona ibyo yari yiringiye byamaze kuvaho ni kwa gusenyuka kw'imfatiro navugaga iyo imfatiro z'umukristo zisenyutse ubundi nta kindi agomba gukora usibye kwizera no gusenga yego kubera impamvu mvuga ngo kwizera no gusenga nuko burya ibintu Imana yo ifite ibintu bidasenyuka nkaburya tugira ahantu tubika amafaranga bashobora kwiba ariko ahantu habitse amafaranga y'Imana nta wahakandagira hari ubuzima dufite ubutureba ariko hari n'ubundi buzima Imana ibitubikiye yego niyo mpamvu uzabona umuntu yatakaje ubuzima ukabona burimo buragenda ariko Imana igafata kuri bwa bundi yabitse ikabugusubizamo iyo rero imfatiro z'ibyo warebaga kuri wowe zinyeganyeze zigasenyuka ukaburepfa na ruguru senga Imana kuko ibyawe birapfa ariko iby'Imana bihora ari bizima ahubwo rero ikibazo giteye agahinda nuko abantu ntibasenga batangira nyine kureba ukuntu bigenza kandi burya nyine hari ibintu bidashoboka aho abakristo bahahira siho abandi bahahira umukristo rero zabone ibyo yarafatiyeho nibyo yari yizeye bimucitse ntakumve ko birangiye kuko iyo wizeye Imana haba hari ibyiringiro kuko Imana ifite igisubizo cy'ikibazo icyo ari cyo cyose mbese muri make ibyacu birasenyuka ariko iby'Imana ntabwo bijya bisenyuka yego atuzi yuko ubundi Imana ikunda kwigaragariza mu bantu bayo ndetse biragoye ko ni ibintu bike Imana ikora idakoresheje umuntu gusa birahari
hari ibintu Imana ikora nk'ubu mu bumana bwayo ariko ibyinshi ikoresha abantu yego ndetse n'ibintu by'umuntu bibitse mu bantu ni mu bantu ariko noneho ijambo ry'Imana rigahindukira rikavuga ngo nyamara kandi uwizera umwana w'umuntu avumwe biba bishatse kuvuga iki buriye okay iryo jambo ntago rigoye riranumvikana kuba ibintu byacu biri mu bantu ntago abantu ari bo babigambirira ngo babiduhe ahubwo abantu nyine ni ibikoresho by'iki by'Imana niyo mpamvu hari ikigisho nigeze ntanga cyakera kimeze nk'ubutumwa mvuga ngo wakwanze ntacyo yaguhombeje ariko n'uwo gukunze ntacyo yakunguye ahubwo yagize umumaro ni yahabaye imwe yavuze ngo ubeho ukabaho narishatse kuvuga ngo ni hakagina umuntu urakarira abamwanga n'abamurwanya kuko umuntu wese ukurwanya bayaciye ku Mana ikabimwemerera uri umuntu uzi kurakara no guhangana hangana niyo guhanze kuko ariyo yakugeza uko ngo ukomeze uri kumva ni nacyo gituma n'uwo gukunze ntacyo yakunguye uwo gukunza akakugaburira uwo gukunza akakwambika uwo gukunza akaguha yiguha ikintu ngo hita umureba muri yashoshoye hita uvuga ngo hari ubundi bwami bwamuteye ni gute se umuntu yicara ni gute umuntu yicara akakubwira ngo mpa amazina yawe ari kundangamuntu ntimwigeze muturana ntimwigeze mwigana ntiwamucumbikiye ntiwamusuye ku ishura kiga akarera avukamo nakawe ntibihura isura ye ntuyizi ati nyoherereza amazina akaguhamagana biri ndakurahiye mbere yuko mushimira nuko banza nkabwira uwiteka ngo uhaye icyubahiro yego ariko na wa muntu kuko yemeye kuba umuhanda w'Imana nawe nkamushimira nti Imana ikumpere umugisha impamvu rero Imana ivuga ngo abiri umuntu wiringira umuntu avumwe ngiye burana nabigusubiriramo nkakubwira ngo navumwe ko umuntu kubera iki abantu barambeshye abantu barambeshye uzi ko umuntu akubeshye ugashaka kujya kwikopesha cyane umuntu ashobora kukubeshya ugahita ujya gushaka ikibanza cyape umuntu ashobora kukubeshya ugahita uhamagara tumva nguriza miliyoni ejo ndayikwiye niko bimeze abantu ushaka barambeshye ndabo babariye mu izina rya Yesu ariko nange fite abona beshye yego hari umuntu ukugambiriraho ikintu ibyo yaragambiriye nyine rya jambo ngo avumwe ubushobozi akabubura disi nta buhema afite yumva yabikora rwose uri kumva hari n'undi ukugambiriraho ikintu ku muso kugira ngo agisohoze akagira inzitizi hari n'undi ukugambiriraho ikintu bagahita bagutera nk'ubu hari abantu banteranyije n'abashuti banyu baranyanga kandi bangiriraga neza barifata baranyanga rero Imana ivuze ngo uwizere umuntu n'utwo twarimo umuntu agira imbogamizi zo kudasohoza ibyo yagambiriye umuntu arahinduka umuntu ashobora kwemera ikintu afite uko akubona ejo ndakakubona ukundi kuko burya amaso abishatse yakureba uko ashaka umuntu afite imbogamizi nyinshi zituma ibyo yakwiringiza atabiguha niyo mpamvu uvuga ngo uwizere umwana w'umuntu avumwe niyo mpamvu abantu bakora amakosa Imana irakubwiye ngo ugiye gukubitana n'igitangaza wabona umukire yiparikiye ikimodoka kiza ngo iraca hariya rimwe na rimwe ugasanga abantu amaso bayakuye ku Mana bayahanze abantu kandi namenye ko Imana idaca mu baparitse hari igihe Imana ica ku muntu udaketereza Imana rimwe nigeze njya kuyikorera ahantu muri Nyanza ya Butare ndigisha maze kwigisha abantu bamaze kwihana umuhanuzi arahaguruka arahanura aravuga ngo mwana wanjye wamvuze neza ejo nzaguhemba 500,000 wowe aho ndi ndavuga nti urantuburiye urampamije ndavuga nti yabonye mbwiriza neza arafashwe birenze igipimo abona hihanye benshi abantu barabohoka iteraniro rimera neza maze umunezero uramwuzura abizamura mu marangamutima arabimpanurira se nagiye niza ayo mafaranga kubeshya ni kubi ariko bwarakeye nko mu masaha yine nari maze iminsi nimukiye mu nzu y'100,000 ariko nta bikoresho ngira kandi turi uyu muhanda mbwira Imana nti nzajya nsohoka mu gipangu umeze gutya uzaza kundeba muri iyi nzu nta ntebe ngira ntuma umwana kuri butike afite ubwenda bubi ni muri 2019 gasikeye nicaye nkasaye n'umuntu arampamagara turi mu rugo nti ndahari umugore w'umushomeri utagira akazi muha ikazi
Nari maze iminsi mbwira Imana nta hantu hicara intebe ni hano nakabati ye baba we narabiremye ni mu gihe utarampagara derobe se nzapfumura inzu y'abandi nzajya fata imyenda nyishyire mu gitunga umugore araza yicara muri saro arangije ati sintinda aterura meza bitanu ukabyarawe nishakoje nibwo Imana yari itangiye kunyereka inyinya akuramo ibandari ry'amafaranga izo mutuku ibaze 500,000 we kuri hama masharire ne wo muri icyo gihe harabe bona rabicigatiye sinibutse ko ni Imana yabimbwe ejo ndabyibutse nyuma arambwira ngo aya mafaranga uzaguramo ibi niba aya mafaranga ugureme ibi n'ibi bimwe nirwaga mvuga inti Imana hano hakeneye iki nawe nkabona niko abigenjeje ugira ngo nabipanze turi kumwe umugore so kukubeshya nahise mbwira Imana ni wambabari yakihuta nkayabara ngeze Imana ati ndihuta musabira umugisha aragenda sinigeze mvuga ngo ndamusengera nge sinjya nsengera abantu ngo bampa amafaranga nta nubwo impano ngira wenda arizo kwita ku bantu cyane ngo mbasengere ku manywa na ninjoro ntago ariyo mpano zanjye ngo mvuge ngo wenda nzanira igituro bya bindi byababa nta nanu nari mpuriye nawe yaragiye mita mpamagara ayivani mpamagara tonto na fisi nti nimubanga uko Imana iraturengeye tujya mu cyumbi nti fini we mukuru ngwino umfashe tubare nkajya mbarashyira kabari bihumbi ijana ngashyira hano nkabari ijana ngashyira hano nkabara ndi nkashyira hano tubaze nagera muri 2,000 ntubanza ari 300 nagera muri 300 ntubanza ari 500 yuzuye arayanzanira uwo mubyeyi uzi ko naje kumubaza nyuma hano yayakuye ko nta kazi agira yarahasobanuye ariko ntago ndi buhasobanure nonaha ariko Imana n'uze yabitegetswe n'Imana yaje kumbwira yagenze aya mafaranga uburyo yayabonyemo n'amafaranga atigeze ateganya kubona noneho hari ibyenda yari yarajugunye bya kera bya atacyambara nazo ukuntu ngo yagiyemo ibaza ariko umukire wibagirwa 500 yaramaze gihata nakora agiye muri bya byenda usinze ukuntu ngo yagiye akora mu mifuka abonamo iryo bandagari ry'ibihumbi 100 aravuga ati aya mafaranga sayanjye ukuntu Imana yamubwiye mu bantu bose baziraga ati yakatane kwa mamasha ni ya mana ni Imana nyine niyo mpamvu abantu aravuga ngo nta kintu ndi buyamaze n'ubundi aya nta kintu yamarire ibibazo mu bose avuga ngo 500 nta cyamumarira urumva ko ndabo Imana yamuka nubwo ari umushomeri ariko nyine ntabwo ari ni umushomeri ariko ntabwo ari mugenzi w'abantu afite ibindi bintu yego nuko naho yayakuye arayanzanira musabira imigisha myinshi n'ubundi ayimusabira urumva ko Imana inyura mu bantu rero inyura mu bantu nabwo natanze yo kwizera abantu ariko nanone wibize wibona umukireje kugusura utangira urabwe ndabona yinzu no nimba hari umuntu uhomba buri munsi ni uwizeye abantu umuntu wizeye abantu rero niyo batamurenge yarirengera niyo batamurenge yarirengera ni hahandi abari kumwe n'umuntu atifite icyifuzo cy'inzara urumva ubwo n'ubugetura mwaba muri kumwe ati nyamara munsengere mwa bantu mwe nta yinzu kumbi ni tekinike zo gusaba z'abazimu umuntu wiringira abantu akorana ahorana amanyanga rimwe na rimwe n'abahanuzi bavangirwa bavangirirwa ku bantu bitewe no kubiringira gasaka wote uyu muntu muhanuriye ibi yabigenza atyo ugutyo gutyo hano hari imisomo rikomeye nyaboneka wowe kuri iki kiganiro duhanga ibyiringiro byacu ku Mana igikoresha abantu kuri twe ariko ntitwe kwiringira abantu iryo se si isomo rikomeye mama Charlene turi mu bihe mu Rwanda turi kwibuka Genocide yakorewe Abatutsi mu mwaka w'igihumbi 1994 turi ku nshuro ya 27 hari abantu bari kureba kino kiganiro mu buryo butandukanye bari ahantu hirya no hino bashobora kuba bari mu Rwanda bari hirya no hino mu bihugu bitandukanye byo ku isi hari ijambo ry'ihumure wababwira kwibuka bigomba kubasigira iki kwibuka ikintu bigomba kudusigira ni ukuri ni ukuvuga ngo ibyabaye ntibikongere kuba ibyabaye ntibikongere kuba kandi tugomba no kwibuka aho Imana yadukuye tugaha agaciro Imana imbaraga Imana yakoresheje turinda tugaha agaciro imbaraga Imana yakoresheje igirira neza buri wese ahari mu bihugu bitandukanye no muri iki gihugu cy'u Rwanda yego kwanza abantu umuntu yicare
ahita yibuka bari mu masaka abatawe mu migezi bakavamo abo bagiye bakata amajosi ntahwane bakaba bariho nabandi mu buryo butandukanye bagiye banyura mu bibazo bikomeye bibasigire gutekereza ku Mana mu kiganiro duherutse kuvuga twaravuze ngo Imana yaradutabaye tubikamo amadeni bishatse kuvuga ngo nta deni nari imwe Imana idusigaye mu sebyo byo kutujyana mu ijuru abakiranutse ariko turi muri ubu buzima yaduhaye igishoro cy'ubuzima abatarigaga barize abantu babonye imishinga batera inkunga baragenda bagubwa neza mu buryo budasanzwe rero harimo isomo ryo kuzirikana aho Imana yadukuye tugaha agaciro ibyo yakoze tukishyura amadeni Imana yatubitsemo hanyuma kandi hakabamo no kuvuga ngo ntibikongere kubaho rwose yego okay ngira ngo birumvikana cyane kandi birasobanutse ku muntu wese ukurikiye kino kiganiro nkunda kubwira abantu ngo iyo Imana ishaka gukoresha umuntu ibintu bikomeye irabanza ikamunyuza mu bikomeye ikamukomeza kugira ngo akomere atakomeretse aza nta wakomera atakomeretse nihe nyungu Imana ikura mu kugerageza ushaka gukoresha nyine Imana okay ubundi bigeragezo burya navuga ko ni Imana ni ugiye guhura n'urugamba rw'isomo ry'Imana hari igurote Imana iri kugupakira ivarisi hari abaroti bapakira ivarisi irimo imyenda n'amakayi na uniform hari abaroti bahakamarete ibapakiramo amakayi n'amakaramu tumugende mujye kwiga umukristo rero warose ari mu ishuri yapakiye amakayi Imana yo iyiri mu ijuru yego ntabwo ibabara ibiri kuvuga ngo nohereje umwana wanjye kwiga Nubona nk'ibibazo tunyuramo ugasanga nk'umuntu avuze ko bamasharirene kuko kuki Imana itagutabara kandi Imana yaranjyanye muri kwiga yanjyanye mu ishuri iri kuvuga ngo umwana wanjye arangije secondaire mujyanye kaminuza arangije kaminuza agiye kwiga masters arangije kwiga masters agiye kwiga doctor agiye kwiga PhD yego ikayabara burya rero ibi bintu tunyuramo ntibifata nk'umubabaro impamvu k'Imana inezezwa nuko turi kwiga nuko iza tuvanamo abakozi yego yego yeah hari umukobwa w'inshuti yanjye yajyaga akunda gusengera abanyabibazo kandi yagusengera ukumva Imana rigeze ku ndiba y'umutima w'Imana asenga neza cyane nange yajyaga asengera nkicara nkiryamira yasenze ntago nirwaga ndizamura numvaga mbese ndi mu biganza by'Imana nagezeyo kandi hari ibintu Imana yankoreye kwera amasengesho y'umukobwa rimwe Imana iramubwira ngo ariko reka nkubaze nkurira abana mu ishuri nkandi kuko urumva yasengaga akirukana abadayimoni akirukana n'amashuri y'Imana atabizi iramwa ngo nkubaze ubyaye umwana akajya kwiga umuntu akamutangirira mu muhanda akamusubiza mu rugo byagushimisha undati ntibyanshimisha wowe unkurira abana mu ishuri nkandi yabazaga umukobwa Imana yabazaga umukobwa uzi impamvu yabimubwiye n'umuntu arazaga nirukanye inzara ukumva koko Imana yayumvise ni ukuri pe byagera ku Mana iti nkurira umwana mu ishuri nkandi wa mukobwa uri kumva yes inyungu rero Imana ikura mu kugeragezwa nimba yagupakiriye amakayi y'ibigeragezo n'ibibazo ikakohereza ku ishuri nyine mu buryo bw'umwuka ibigeragezo tunyuramo n'iyo mashuri iyo umaze kurangiza warize neza ibifite abakozi bizi yego basobanutse but yes ni nayo mpamvu ivuga iti nkugabiye ivuga butumwa nkugabiye ubushumba nkugabiye ubwa potre nkugabiye uburirimbyi nkwibutse ko mu mirimo yose y'Imana burya muri leta ukubura mu imihanda ya leta ntago baka diplome ngira ngo gukubura mu muhanda hari akazi bagira badakeneramo amashuri ariko mu Mana ho igiteye ubwoba naho waba ukoropa urusengero ugomba kuba warize ufite ishuri wanyuzemo ku Mana nta muntu n'umwe nubwo twigatandukanya bitewe n'uko tudatangirira rimwe ariko mu bintu by'Imana nta muntu winjije n'umwe ugomba kuba utarakandagiye mu ishuri niko bimeze niyo kandagiyemo uje gukizwa iti kwinjiza mu ishuri hari abatangirira muri gardienne hari abajya muri primaire muri secondaire tugenda twiga bitewe
n'amashuri inyungu rero Imana ibifite nuko yikugabiye umurimo warize yarakwiyigishirije ntabwo yikoze isoni niyo mpamvu nubona nibi bintu birimo kugenda bipfa n'abatara kandi agiye mu ishuri cyangwa batorotse ikigo batorotse ibigo bibaracitse yego banze kwiga cyangwa birukaniwe imyitwarire mibi komera cyane ngira ngo hano hari ibisomo bikomeye mwumvisha inyungu Imana ikora mu kugerageza ubushaka gukoresha ibimutraininga oya noneho ikindi Imana hari diplome ubufite mu buryo bw'umwuka hari amashuri Imana ikwigisha ikagwa diplome ni nayo mpamvu hari abakwiyongoza ngo uri gukora umurimo ariko bagasanga diplome wayihawe warahawe diplome n'ijuru ninde wakwiyongoza biragoje noneho twebwe nk'abana b'abantu harandi ma diplome dukenera ari ama diplome aruzuzanya niyo mpamvu zabona umuntu afite diplome y'amashuri yizi na harimwe na rimwe barazibonye mu buryo butemewe bataranazikoreye zira diplome ntago zijye zikora udafite iyo uyu mwami yego diplome yo y'Imana ikwihera na diplome yo kwiga mu ishuri iyo bifite byombi ako bisa n'ukuri yego okay ngira ngo birumvikana cyane ni mutware izo nama nizo mpanuro mutware ayo masomo mukuye muri kino kiganiro reka tugane ku musozo wacyo turakomeza tugende tuganira n'ibindi bintu bijye bitandukanye mama shareka ngushimire cyane kuba utuganije kuri Kwizera Yesu TV Imana iguhereza umugisha cyane cyukoze turasoza utanga nimero ya telefone ariko abayishaka reka mbanze mbaragire n'uyo waza kuyitanga kuri mama Charlene official ni Charlene yivuga butumwa ya mama Charlene ni mero za telefone harya ntizibaze hari buri yara ariko nanazibabwira wanazibabwira nimero za telefone 07 8 5 4 2 6 6 8 yego reka tugushimira Imana iguhumugisha amen